nigiraho mbere ko nzakubaza hari harwo bita Apotre Mignone nkunda gukurikirana ibiganiro bye byinshi atanga buriya mwigiraho utuntu twinshi mu bagabo nkunda kwigira kuri Gitwaza yego Gitwaza wo mwigiraho iki buriya mbona mwigiye ibintu byinshi fone yabagabo ntabwo biriya bintu ari byo ntabwo ari byo rwose ntabwo ari byo ibyo bintu rero biri gutuma kutumvira abagabo gucekinga amatelefone y'abagabo buri kanya hari n'abagore bigize ibyigenge bakumva ko kuko mu Rwanda baduhaye ijambo abagore ibyo bintu bakoze bakaba barabyitwayemo nabi hari n'abatamenya ko bakijijwe za kamere zikabaganza rero abagore rwose bari kunyumva n'abazanyumva n'ukuri nibikosore kuko iyi Imana iguhaye umugisha w'urugo yavuze yagushyigikiye satana arabirwanya kuko urugo ni paradizo urugo ni ahantu ubukristo butangirira nta juru wazabona iyobora nyine nk'abantu kuko Imana itababuza amahitamo yabo ariko ntago bivuze ko Imana iba yabishyigikiye rero nange mpamya yuko uburyo nashatsemo najyanywe n'amaranga mutima yanjye Imana itabishyigikiye cyane ko wenda ntari nzi n'ibintu byo gusenga cyane namenye uburyo bwo gusenga no kuvugana n'Imana no kumenya inzira Imana inyoboye aho ngereye mu rugo rugo ntangira guhumuka amaso none ubwo urashaka kushyigikira divorce ko atari icyaha yes ubishira wazimariye neza ubu nakunkumuye mu izira rya Yesu nakunkumuye nabimaze iryo riri kumfasha n'ubuhe bwoko bwishira bwakuriye kumvura babaye inshira zarandumye nyinshi hari inshira z'amagambo zandumye inshira z'inyatsi ziranduma inshira z'ibisuzuguriro inshira z'uruzerero inshira z'ubushomeri zose zarandumye rwose umba ndi gukunkumura nigiraho hari harwo bita Apotre Mignone nkunda gukurikirana ibiganiro bye byinshi atanga buriya mwigiraho utuntu twinshi mu bagabo nkunda kwigira kuri Gitwaza yego Gitwaza wo mwigiraho iki buriya mbona mwigiyeho ibintu byinshi ishuri rya kaminuza ngo hari indi shuri zanyigisha ndi umugore ariko ngiye sinahita mbisobanukirwa ukuntu umuntu yiga ishuri ry'Imana kuko ntabyo narinzi ariko nyuma nza gusobanukirwa ngo ishuri ry'Imana ni iki ni ikintu Imana igu boye uri umushumba Cyprien uhagarara mu mpande zose Imana ijya kugushyira ku rugero rwo kuba umushumba kuko ibona gushumba uzabishobora ntabwo abantu bafite ingo bashobora kwanga kuza kungisha inama ngo nuko wabona ngiye pastor uzine nta mugabo ufite kuko iyo kapasite yo kugira abantu inama mu kubaka urugo ndayifite no mu bana ndayifite no mu rubyiruko ndayifite ntabwo Imana ajya kuguhagarika kuri standard yo kuba umushumba utujuje ibisabwa wagira inama abasirikare utari umusirikare kandi irembo ryera TV irembo ryera TV uze shuti bakunze irembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye hose tubabwira ngo mukomeze kugira ubuzima bwuzuye kandi mukomeze kugira impagari kinyine n'ubugingo ni Cyprien Hakizimana kuri mikoro nk'uko mubimenyereye ariko iyi munsi ntituri twenyine turi kumwe n'umushumba akaba umukobwa mwiza ariko araza kubisobanura hanyuma ariko Imana ikaba yaramuhamagaye ikamuha impano z'uburyo bwose turi muri cya kiganiro imboni y'umuhanuzi aho duhamagara abantu tukaganira ariko bagatanga n'ubujyanama kuri bimwe cyangwa ibindi niyo mpamvu tugiye kuganira rero udukurikiye bwa mbere turagira ngo wenda ukore subscribe ndetse unadufashe kugeza ubutumwa tugiye kuvuga ku bandi bantu badukurikiye baba abari hafi yawe n'abandi bari kure yawe kugira ngo bumve ibintu tugiye kuvuga kuko bikiza umutima ku rwego rushimishije urakoze cyane ndagira ngo rero umushyitsi wacu tumwakire yibwira abantu badukurikiye murakoze cyane Cyprien nitwa Pastor Rosine nyirandeho ku bwayo nkorera umurimo w'Imana mu itorero Nshumbye ryitwa EDPD Ensemble pour la défense de la parole de Dieu mu kinyarwanda ihuriro rya bose rihagarariye ijambo ry'Imana iryo torero Nshumbye rikaba riri mu murenge wa Masaka yego Imana yaraguhamagaye amen yarampamagaye ndagira ngo mbere rero yuko tukomeza ubanze dusengere kuko ngiye kubaza byinshi kuva uri umushumba murakoze mwami Yesu Kristo ndagushimiye mwami
Levosi Edesika de Sansoma. Ndagushimiye ko wemeye gutanga akagahe kugira ngo tuvuge ubwami bwawe ducecekeshe ubwa Satani. Haleluya. Nyemerera muri akagahe twinjiyemo Yesu Kristo w'i Nazareti. Ubu ni uburyo washyizeho kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu batandukanye. Wigeze uvuga ngo nitakuvugira ngo namabuye n'ibiti byakuvugira. Ubu ni uburyo mwami Yesu Kristo wakoresheje uha abantu ubwenge kugira ngo ivuga butumwa rushoho kwaguka. Turasenze kubwo uyu muyoboro rero mu izina ryawe Yesu tugiye gukoresha kugira ngo imitima y'abantu benshi izahuke yunguke ubumenyi mu izina rya Yesu. Turasenze kugira ngo imbaraga za ububasha bwawe ubutwari bwawe bumanukire kuri twebwe muri aka kanya. Ntituvuge twivugishije kuko tubayeho kubwo imbaga nyamwinshi, ahubwo tuvuge kubwo izina ryawe. Amen. Amen. Ndabona mumeze neza cyane. Tumeze neza, turabishimira Imana. Mbere n'agasaha keza banza rakabashumba. Ah, murakoze cyane. Turangira isoko kuguriramo natwe tuzaguremo. Iremera. Iremera. Yego. Ya, mushumba rero tuguhaye ikaze ku irembo ryera. Murakoze cyane, ndabashimiye Imana ibahe umugisha. Wambwiye ko uri umushumba, numva birantunguye. Watungujwe n'iki? Uracyari muto, ubusengeje imyaka 18. Kuvuze mike yahubwo. Ufite 36. Musuru vuta ari umwana. Ndashaje. Ariko muri Yesu nta muntu usaze. Muri Yesu duhora turi abajene. Niwe wa mbere ku isi wemeye kuvuga imyaka ye uri umukobwa cyangwa uri umudamu. Hoya ndi fieri yayo. Kubera ko kuyivuga nta soni binteye, nta pfunwe. Nishimwe ahubwo kuko hari benshi batayigejeje. Ubwo rero kuri njye numva ari ishimwe. Niyo mpamvu nta soni mfite zo kuvuga imyaka yanjye. Yego. Ya. Ubu se wakijijwe ryari imbere yo kuba umushumba? Duhe gatoya kubuhamya. Gukizwa buri ikintu kijyanye no gukizwa. Ntabwo ushobora kumenya igihe umuntu yakirijwe. Ushobora kubivuga gutyo ngo wakijijwe ryari ibigaragara n'amaso y'umuntu, ariko nyirizira ubundi agakiza ntiwamenya igihe umuntu akirizwa. Ndaguha urugero, hari abantu batura ko Kristo ari umwami n'umukiza bamaze n'imyaka 80-50 mu matorero, ariko mu by'ukuri badakijijwe. Kubera iki agakiza kaba mu mutima, ntabwo kaba inyuma. Umuririmbyi yigeze arimba 108 ngo turi abakristo bo mu mutima. Ubwo bukristo nibwo Imana ishaka. Barebeye inyuma bashaka kuvuga ko nakijijwe 2016 kuko nibwo nabatijwe mu mazi menshi. Ariko birashoboka ko n'icyo gihe naba narayinjiyemo ariko n'ubu ntarakizwa. Kuko dufite abantu batuye ko Kristo ari umwami n'umukiza bahamya ko bakijijwe, ariko bakaba bakiri mu ngeso mbi. Mu by'ukuri ako gakiza ntako bafite. Umuntu ufite agakiza mu mutima ni uwatuye ko Kristo ari umwami n'umukiza, akanapurika icyitegeko rivuga mu gukizwa. Rero sinavuga ngo nakijijwe ryari mu mutima wanjye, ariko icyo mpamya cyo ni uko 2016 aribwo nahamije ko nkijijwe, nkakira Kristo n'umwami n'umukiza, kandi ngatangira kubishyira no mu bikorwa. Yego. Ese wakijijwe iki mu by'ukuri? Mbo, ubundi icyo bita gukizwa ni ukureka imigenzo mibi, ukareka ingeso mbi wakoraga. Kuko agakiza ubundi kabera mu mutima. Hari ukuntu abantu baba basanzwe bakuzi bavuga ngo uyu muntu bazi ko abantu gukizwa ari gukizwa ubusinzi n'ubusambanyi, ubujura, kuroga, ariko burya hari n'ibindi byaha byinshi bitanditse muri Bibiliya, kandi nabyo by'ibyaha umuntu aba agomba gukizwaho. Ishyari nacyo ni icyaha, uba ugomba kugikizwa. Kutubahiriza umunsi w'Imana w'isabato biba mu mategeko y'Imana, ariya mategeko y'Imana 10 aba mu kuva 20. Ayo mategeko yose iyo ubashije kuyubahiriza ukanamenya n'ibindi mwuka biragenda guhishurira, burya imbere y'Imana ngiye mpamya yuko ukijijwe n'iyubana n'abandi neza. Ariko abantu benshi bazi ko gukizwa ari ukureka icyaha cy'ubusinzi, gusambana, ibigaragarira inyuma. Ariko abantu benshi birengagiza ko no kutajya guterana ku cyumweru ku munsi wa karindwi ni itegeko ry'Imana, kandi abantu benshi bajya baryica. Rero nzi ko aho mbimenyeye naryo narikiranutseho. Yego. Uguterana kuva uraterana ku cyumweru kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana mu kuva 20 umurongo waho wa 8 niho Uwiteka yabwiye Mose ngo murajye mwubahiriza ngo umunsi w'isabato, kuko nakoze imirimo yose mu minsi 6 wa karindwi ndaruhuka. Ngo kuri uwo munsi ntihakagire ikintu umuntu wese azakora kuri uwo munsi. Ni naryo hame twebwe itorero ryanjye shumbye twibandaho. Kuko tubona abantu barahaye ingufu kwiba, gusambana no kubeshya, ariko iryo tegeko rya riri ku murongo wa 8 abantu benshi bararyirengagije. Kwiterana kwera Imana yavuze. Ku buryo twebwe itorero ryanjye shumbye. Nuvuga ngo dutangira isabato twebwe ku wa 6,
saa sita z'ijoro twa tuba tuyitangiye tukojya kuyisoza izindi saa sita z'ijoro kuko twebwe twasanze ariko Bibiliya yanditse twebwe twaje gukosora iryo tegeka abantu basa naho birengagiza abantu bakabyuka bakajya gufura bakajya gusurana kandi Imana ivuga ko kuwo munsi nta kintu wemereye gukora kabone n'umukozi wo mu rugo rwawe nabashakanye twebwe ntago tubyemera ko bahura saa sita z'ijoro kuko ubwo wabugiye gukora imirimo yo kurema ari gishobora gutera inda mu iryo joro kandi Imana yaratubujije ko uwo munsi ugomba kuruhuka ahubwo muzakimbirane mufite ibibazo oya nta makimbirane ubwo niba nibi urusengero rwanyu ruraza ubusabaga bo rukaraza ubusabaga abagore ubwo uhara abakristo mufite eh turabafite benshi kuko icyo twaje gukosora ni iryo tegeko risa n'iryibagiranye noneho ukuntu bimeze nibyo ashobora kuru arana n'ibiryo mu nzu bifunguye akarara tabiriye ngo ndabwe zisaba Cyprien umva ko naho hano hameze ni Imana ivuga ku itegeko rya mbere ngo urage wubaha Imana nyine gusa zaba ari usenga gusa ntukibe ntugasambane niba Imana ivuga ku murongo wa 8 ngo urage wibuka kweza umunsi w'isabato ku uwo munsi w'isabato nta murimo wo kwiha icyo yatwega twemere gukora oya nukuramya Imana no kuyihimbaza uretse kwakuramya ariko ubuze yaba president kanga usobanure neza no kuramya Imana no kuyishimisha tujya mu materaniro yera n'igikorwa cy'ubutabazi ku muntu urwaye cyangwa ugize ikibazo ibikobwa by'urukundo nibyo twemereye gukora ariko ibindi bijyanye n'imirimo y'amaboko ituma wiyibicyuye ntabwo byemewe Imana yakoze imirimo yose mu minsi 5 nuwa gatandatu niho yaremye umuntu irangije raparika noneho nk'umugabo n'umugore kuwa gatandatu saa sita z'ijoro zirageze ubwo twinjiye mu munsi wa 7 ugiye gukora imirimo yo kwihicyuya aba bagiye muri worship oya kagurangirize bagiye muri worship ntago bagiye gukora urumva ni kwishimira kuramya kwabo oya ntago twega tubyemera ariko iyo ari umugabo n'umugore bahuje kwizera ho barabyumvikana ariko iyo badahuje imyizerere turababohora kuko hari igihe uwo ari umugabo usenga umugabo wadasenga cyangwa ukaba uri umugore usenga umugabo wadasenga aho turababohora kuko ntabwo wajya kubwira umugabo ngo twizera kubahiriza isabato kandi ntabyazi nkubaze mushumba yego wowe saa sita z'ijoro n'umugabo wawe mubigenza gute njye nta mugabo mfite ubwo urumva nta mugabo mfite ariko igihe nzamugirira nanjye nk'umushumba ngomba gutanga urugero rwiza none se urumva aho niho ruzigiye rero yego impamvu ibabuza nuko utabifite oya ntago ari yo mpamvu ni ukuvuga ngo yuri umushumba Cyprien uhagarara mu mpande zose Imana ijya kugushyira ku rugero rwo kuba umushumba kuko ibona gushumba uzabishobora ntabwo abantu bafite ingo bashobora kwanga kuza kungisha inama ngo nuko babona njye pastor uzine nta mugabo ufite kuko iyo capacity yo kugira abantu inama mu kubaka urugo ndayifite no mu bana ndayifite no mu rubyiruko ndayifite ntabwo Imana ajya kuguhagarika kuri standard yo kuba umushumba utujuje ibisabwa wagira inama abasirikare utari umusirikare kandi ndiwe ndi umusirikare wa Yesu n'urugero n'urugero bwo ni ukuvuga ngo umuntu yaza kukugisha inama ku kibazo cy'umugabo utamufite wamugira iyihe mbo Imana yagiye kugira umushumba ibona ko ntawe mfite nuko yabonye ko ubwenge bwanjye ufite capacity bwo kuba nabagira inama nkoresheje n'umwuka wera ntuyemo kandi ikindi umugabo naramwigeze nanjye narubatse urugo ndumara mwigiye ku buryo rero kumbwira ngo ngire narumazemo amezi 6 amezi 6 narimaze kumenya narimaze kumenya byinshi uru rugo ko rwapfubye rwapfubye mu mezi 6 Cyprien reka twumvikane hari ubwenge ushobora gukoresha wubaka urugo bwa kamere muntu ariko aho ubwenge bwa orijinali buturuka ni ku Mana rero Imana ubu mu ruhando rw'abadamu ubu wajyamo najyamo cyane umudamu w'amezi 6 najyamo uzi ko amezi 6 nibyo washyigiraga iyo bitari byashira najyamo iyo ntakoresheje ubwenge navanye mu rugo bwo kuba uburambe mu rugo nakoresha ubwenge Imana yampaye n'umwuka wera ntuye ngo kuguha ikibazo numve kandi kuko amezi 6 ari utarakigeraho mbwira twumve basasira bata umugabo wamusasira gute hari uburyo bwinshi usasiramo umugabo ubwa mbere mbo ubwa mbere ubundi mu rugo haba icyo bita amezi 3 hari amezi 3 y'abashakanye iyo amezi 3 mu rugo adahari urwo rugo ntabwo rushobora kuramba nkeka ko ariyo mpamvu n'urwanjye rutarambye kuko amezi 3 ntayo yarahari imeza ya mbere mu rugo igomba kuba iri mu rugo n'aya meza asanzwe turiraho ibiryo umugore yateguye gategura ibiryo umugabo akunda ukabishyiraho ngaho kandi ukabitegurira ku gihe ameza ya kabiri n'ameza y'isengesho
mugahurira ku meza y'isengesho mugasenga ayo meza na ya kabiri ameza ya gatatu na ameza yo mu gitanda nuko uvuga ngo hagize imeza nimwe iburamo mu rugo rurahungabana hari no rugo wasanga mugasanga harimo bakoresha nka meza amwe ayandi ntibayakoresha cyangwa se hari urundi rukoresha iyo meza yose bakayazenguruka izo meza zombi waziserevaga hute bigaragara ko ishobora kuba hari imwe yagutsinze mbo nazimenye nyuma hoya ntagari kuzimenya nyuma nubundi nari nzizi ariko hari ikintu bita bita ishuri ry'Imana niko nabyita rero ishuri ry'Imana rije Imana igushira nk'umwarimu imbere kugira ngo akwigishe kandi iyo mwarimu aje kukwigisha urumva nta ntabwo ushobora gutera imigeri rero Imana yanjye nyuma ruriya rugo kugira ngo nje kwigiramo kuko niho navanye n'impano nkoresha ubu no kuba narabaye umushumba niho mbikomora niho mbikomora eh amakosa akoze yatuma utsindwa ikizamini mu mezi atandatu ari nka yahe mbo ndibuka ndi muri kaminuza mu mwaka wa kabiri kuko nubundi nubwo ubundi gukorera umurimo w'Imana mu gipasteri nabyirukiye mu gaturika nubundi ndi umuntu usenga niga mu bigo by'abafrene n'ababikira nakurikiye mu buzima bwo gusenga nubundi niyo kavukire yanjye Imana icyo gihe twagiye gusengera ambwira ngo nyuma yuko ndangije ishuri rya kaminuza ngo hari ndi ishuri zanyigisha ndi umugore ariko ngiye sinahita mbisobanukirwa ukuntu umuntu yiga ishuri ry'Imana kuko ntabyo narinze ariko nyuma nza gusobanukirwa ishuri ry'Imana niki niki Imana iguterekamo kimeze nk'ikigeragezo ariko igambiye kukwigisha ibintu bizakugirira umumaro imbere bikabugirira n'abandi rero nkimara kurangiza kaminuza nibwo Imana yashyize urugo imbere rusa n'uruntunguye ntaze n'ukuntu ruje ariko yari igamije kugira ngo ijye kunyigishirizamo intoze uko nzaba umushumba kuko ntabwo no mu buzima busanzwe ntabwo bashaka kukugira umusirikare ngo wambare amaranka utagiye kwikose Imana hari yari izi ko kuko mu masezerano igenda itanga imbwira ko hari igihe izajya intuma no mu bihugu bya kure nkamara icyumweru nkamara ukwezi none niba itarantoje kuba mu buzima nta mugabo mfite je ne peux pas résister igihe nzaba ndi hanze nagiye kuvuga ubutumwa nari gushobora yo wenda nkigira ukutari ngasebesha izina ry'Uwiteka birashaka kwanyuje mu ishuri ryo kuba ndi ngiye ndi n'umushumba kugira ngo ibiri kuntoza igihe nzasurikira igihugu cy'u Rwanda ngiye kuvuga Imana ntazayikoze isoni niyo mbirebye mu buryo bw'umwuka mbona ari Imana yari igamije none se ubona wararyize neza nararyize neza oya nararyize nararyize kuko nibihamya ndabifite ko nararyize kandi na ya ukomeza rero wisanga mu muhamagaro umera nkaho reka tuvuye ko watunguranye yego naratunguranye kwa nabavuga ngo isezerano ryo kuba pasteli kuri ngo ryarihuse yego oya nta nubwo ryakwihuta ntibyanatinze kuko imyaka yo kuba pasteli ubundi urayigejeje amen kuko nukuvuga ubundi Yesu abo yahaga mu gihe cya Yesu cyabakera wagombaga kugira kuba pastor ufite imyaka 33 bondengeje hitandatu ubwo nukuvuga ngo 33 wagombaga kuba ari umuntu wemereye kuvuga ubutumwa no gusoma igitabo mu ruhame rw'abantu amen none rero iyo myaka warayirengeje ndengeje hitandatu yose ubwo rero urumva rero nta kidasanzwe yego none rero kuba pasteri wabikuye nibande wigiraho nibande ba pastor wigiraho babagore wabuzi uvuga uti jewe nk'uyu mudamu naramurebye mbona nkwiriye kumwigiraho hari ubo bita Apotre Mignone nkunda gukurikirana ibiganiro bye byinshi atanga buriya mwigiraho utuntu twinshi mu bagabo nkunda kwigira kuri Gitwaza yego Gitwaza we mwigiraho iki buriya mbona mwigiyeho ibintu byinshi ari ukuntu yigisha ukabona ibintu yigisha mu byukuri yahagaze mu mwanya wo kwigisha ubona hatarimo kwihimbaza kuko dufite abantu benshi bagera ku ruhimbi bakajya kwigisha n'ibikabyo byinshi ariko ubona mu byukuri yahagaze mu mwanya wo kwigisha ubona koko spirit y'Imana iri kumumanukiraho ubona nta bintu byo kwihimbaza byo mu mubiri bimwe abantu bajya ku ruhimbi bagatangira kwibona ariko ubushake bw'Imana ubundi bukamukoresha niko kunumaze kubona nkurikije ibiganiro bye nkurikira hari umupasiteri nawe bakunda kuvuga nawe w'umudamu bita Pastor Mutesi kuki wowe utamwigiraho kandi nawe numva ngo abantu bagira gute mbo buriya buri muntu wese afite ukuntu ateye ushobora umuntu ashaka gushyira abantu 10 hano utanabazi wenda bavuga ugahita wumva umwe niwe wiyumvishemo cyangwa babiri nta kintu mupfuye nuko nanjye byanjemo numva Pastor Apotre Mignone niwe nkuruye cyane kuko hari ikiganiro yigeze avuga
cyanamfashije cyane aravuga ngo tugomba kubanza gushaka ubushuti n'Imana aravuga ngo kugira nawe abe ahageze ahageze yabanje kubwira Imana ngo imukuremo umutima we bwite yarafite ibintu yakundaga ari umuntu ngo wikundira utuntu nyine two gutembera amabrushete ibiki ariko ngo abona hari ibintu byinshi abagabo byari gutuma atabasha kugirana n'Imana uko bikwiye rero ngo arabanza afata umwanya abwira Imana ngo mana banza ukuremo kamere yanjye ngiyewe minyone unyestare uko ushaka kugira nzagukorera nange iryo sengesho ryaramfashije ndavuga ntare kuye umuntu ijambo avuze niryo nange birakwiye ko mbanza nkabanza nkabwira Imana fata Rosine wa kera umwice ahubwo havuke Rosine muzima uzabasha kugukorera uko byifuza niyo mpamvu rero nkunda gukurikirana ibintu byinshi ese Rosine wa kera yari kure y'Imana mbo dukurikije societe turimo kuko urumva navukiye mu buzima bw'abagaturika bagaturika bafite ikintu bababayeho bitewe n'imyizerere yabo umuntu akaba yatembera bitamubangamiye akaba yajya mu kabari uko ashatse akaba yanywera inzoga uko ashatse afite imyitwarire bitewe n'icyo itero ryabo ritabuza ariko itorero nkora mu murimo w'Imana kuko ari rya bumwuka rero ufite ibi byo bagenderaho nkubu ndi pastor mbere ndi mu gaturika nashobora kwambara mini nkambara ikabutura ariko ubu ngubu ndi umushumba ntago nabyambara kuko no mu myambarire yange abagomba kuvuga kigaragaramo iki ivuga butumwa ariko mugiye ndi mu gaturika nkubisemye ikabutura ntategeko ryari kumpana cyangwa ngiye mu kabare ngafata icupa ry'inzoga ntago byari kumpana icyo gihe ariko ubu ngubu ntabwo nabikora bivuze ngo Rosine wa kera yarapfuye hariho Rosine mushya muri Kristo Yesu yego uri mu mavuta menshi ni ryari wasenze ukumvuganiriye n'Imana mbo Imana yange tuganira kenshi tuganira kenshi ntabwo nabasha kuvuga ngo ni rimwe ni kabiri ni gatatu kuko na mbere yuko wenda icyo twitwa mu muri bino bintu bya gipandikoti mbere yuko wenda umwuka wera ukuzaho bikagaragarira abantu na mbere ndi umwana narotaga kandi ibintu ndose kwakunda bavuga ngo bakabye inzozi nkabona birabaye uwo mbibwiye ngo nakuroteye nkabona birabaye noneho mfashe igihe cyo kwegerana n'Imana neza buri ufashe igihe cyo kwegera Imana umenye ubwira ubwinshi nyine bujyanye n'ubumana uko ngenda ntere intambwe rero negera Imana mu buryo bw'amasengesho kuko urumva nta nubundi buryo mwashyikirana Imana inyiyereka kenshi kanyereka ubutumwa bwanjye kampa ubutumwa bw'itorero kampa ubutumwa bw'abantu kuko urumuri muri kamera yanjye ngira impano nyinshi zitandukanye ubwo urumva izo zose rozo zikora kuko nabashe gushyikirana n'Imana urumva inyiyereka kenshi rero ntabwo no mu munsi ishobora kwira inyiyeretse n'inshuro zirenga 10 yego kugeza buri kanyara iyo Imana yarihuta impamvu Imana iza buri kanya nabi justifia igihe cyose Imana iguhagaritse mu mwanya wo kuyobora abantu runaka Imana igusanga kenshi kuko Mose gereye abayisiraheli niwe Imana yahaga makuru yabo kuva muri Egiputa bajya ikanane rero kuba yaza n'ishuro 22 ndabyemerewe kuko ndashumbye nyoboye intama nyinshi kandi nganwa n'abantu benshi yego okay yeah ninde bagutoranyije ni Imana demanda bari umuntu wakwimitse mu ishusho y'Imana umuntu wanyimitse mu ishusho y'Imana na Apotre Frederic Bizimana no mu Burundi arahangaha aba mu Rwanda ko tutamuzi cyane mbo buriya muzamumenya uko abantu bose ntabwo babamenyera rimwe buriya hari igihe cyo kugira ngo abantu uzabamenye yagendeye ku cyagutoranya mbo nta urebeye inyuma ntacyo ashobora wenda kugenderaho cyane ahubwo yaje yapurika nk'iby'Imana yari yaramvuzeho kuko kavukire mvuka icyangugu ariko naje muri Kigali Imana inyohereje rero kuko nawe ari umunyamwuka uruva afite amakuru y'iki ajyanye n'uburyo amwe abantu ashumbye abageze igihe cyo kwimikwa abageze igihe cyo kuba abadiakoni amakuru aba yafite kuko arasenga cyane bikomeye ni umuntu ufata amasengesho y'iminsi 40 ari gusengera abakristo be urumva rero mwayo masengesho asenga Imana igenda imuha amakuru y'abantu ayoboye akabona ugeze ku rugero utari washyikana bakamusengera hari ikintu cyiza agira agira esprit yo gusengera abakristo be cyane icyo kintu nakimwigiyeho asa n'uwibagiwe ahubwo agasengera abantu be cyane rero aho ngaho n'Imana yamusuye imwereka ko ngeze igihe cyo kuba nabo umushumba mu itorero kandi nanyira nifite iryo sezerano amavuta ahura no kwisiga ubwiza buhura no kwisiga ya ibyo rero byahise bigenda yo gufasha kuba mu murimo w'Imana yego wumva mu byukuri mu kuba wowe uhamagawe Imana ikabiguhagurukije ubona ari nk'uhe muhamagara Imana yaguhaye mbo ushobora kuba ari wa madamu ushobora kuba ari wa mu rubyiruko ushobora kuba hari ikintu uba wumva uvuga ati gye Imana numva yarampamagariye iki nicyo nkwiriye gukora
nje ukuntu imana yampamagaye buriya iyo umuntu wese ahamagawe ubundi abaho ikintu cyo kuba uzwe izina y'Imana imaze kukumenya izina raguhamagara tuvuge Rosine Karame iyo witabye Karame urindira icyo umuntu aguhamagara yakubwira Imana impamagara muri misiyo yampaye Imana yampa yarambiye ngo genda usengera abarwayi bakire ubwo bivuze ngo fite impano yo gusengera abarwayi bagakira fite impano yo kubwiriza abantu ijambo ry'Imana kuko Imana arambiye ngo genda ubwiriza abantu ubutumwa bwiza ubahindukirize ubanzanire he ku musaraba fite impano ubwo yo kuvana abantu mu byaha kwihanisha no gusengera abarwayi birumvikana no guhanurira iki amahanga ariko cyane cyane nkagira indi impano imbyiganiramo cyane impano yo gufasha Impano yo gufasha iba muri nje birenze nibikenewe birenze ibikenewe ku buryo ubanza afite ibirenze ubanza n'isi yose nayikize kuko n'esprit ba muri njewe rero ntabwo navuga ngo Imana yantumye kubagabo kubagore gusa ahubwo Imana yantumye ku bantu bose nzababwiriza ubutumwa bwiza mbasengere mbazane ku Mana abo shoboye gufasha mbafashe nibyo bintu Imana yampamagariye yego niwe muhamagara niwe muhamagaro wanje hari abandi bavuga ati yampamagariye kuririmba yampamagariye kubwiriza yampamagariye gusenga ariko weho nicyo kintu nibyo yampamagariye kuko nta mpano yo kuririmba njewe ngira ntayo umutera nkunga wawe ubona muri muhamagaro ni nkande mbo buriya iyo umuntu ari gutegura umushinga ari ahantu umuntu ageri ari gutegura umushinga akavuga ngo nzakirira miliyoni wenda 50 icumi ku ijana n'izanjye izindi 90 ku ijana zizava ku baterankunga kugeza uyu munota ntabwo ndabona umuntu w'umuterankunga umfasha muri uyu muhamagaro wanjye wo gufasha abantu b'abakene kubera navukiye mu buzima bwa gikene niga nabi niga ari abantu bandihiye icyo kintu naragikuranye ndavuga ngo Imana yatumye niga nkarangiza nkabasha kuba narangiza kaminuza kuko fite azero mu kigronome maze imyaka 8 ndangije kaminuza ngira umutwaro mu mutima wo kuvuga ngo Mana igihe nange nzakurira ukampa ubushobozi Mana nange nzafasha abantu babakene kuko hari abana babakene babayeho nabi hari ababyeyi baraho bari gusufura ndavuga ngo uyu musaruro Imana impaye kuba nahagara ndi kwivuga izamfashe mu isengesho rya nyesenga mbwira Imana ngo Mana hari abandi bantu bafite umutima nk'uwo mfite uko bafasha abantu b'Imana Mana aba bantu wampuje nabo ntabwo nzaho baherereye ariko GPS y'Imana yo izaho bari havuga Mana wazamuje n'aba bantu hari abafite amafaranga ariko wenda babuze uwo bahuza imbaraga ufite igitekerezo cyo gufasha abantu b'Imana nta kindagamije misiyo yanjye mu buryo bw'umwuka no mubiri ihimanya n'icyo kintu yego ubu ngo butuvuge ko abakristo babyungukiyemo kuva bafite umushumo wize agronomi ubyigisha guhinga imboga ubyigisha iki mbo abakristo bangira bafite inyungu zo ku buryo bubiri mu buryo bw'umwuka baramfite ndabasengera kuko no kwitorero ndi mu pasteur ushinzwe amasengesho ndabasengesha mu byiciro byose bishoboka mu bundi buryo nabwo nanone harimo abagiye bafite imishinga yo guhinga nka revera pasteur wanjye dukorana afite ahantu hanini ahinga iyo yahinze nk'itomati zikazaho udusimba ndabwira nti bigenze gutya na gutya nkapurika niki nibyo mu mubiri vuga ngo ku rusengero rwanjye rwose umva bara bafite inyungu ahubwo nabandi babishaka basaba Imana nzaza kuko ndi umumaro mu buryo bubiri yego urumva kubasha rwose ndabasha urabasha yego ya ubuse mushumba Karame ubundi wanda rebo ukuntu kubaza nkibaza nti uyu murimo kukomeye yego usaba ko ukora wikwije ibikoresho byose yego ukawukora ufite ese ufite abana bangahe ufite umwana umwe w'umuhungu w'imyaka 7 wavuye muri ayo mezi atandatu yego wavuye muri ayo mezi atandatu nani ko biri ubuse mu rusengero rwawe kureba uri umukobwa mwiza yego ubu ni hari umuntu ushobora kuza akakuganiriza ibinyuranye n'ijambo ry'Imana mbo ibyo ngibyo muri uyu muhamagaro turimo ntabwo byabura kuko buriya hari imyuka myinshi ihiga bavuga butumwa ariko idahiga wa muntu w'umukristo usanzwe kabiri tuba turi muri misiyo y'Imana Imana buryo iguhagaritse nk'ahantu ndi
Satani kikura n'abategura ingabo zo kukurwanya. Imyuka mibi nk'iyo nabangerageza n'ibishuko bya Satani azana ntago bibura. Ariko kuko Paul yaravuze ngo dushobozwa byose na Kristo uduhimbaraga. Nkanje ntabwo nabyishoboza mu mbaraga z'umuntu, ariko kubwi imbaraga z'uwo nkorera untuyemo mbasha kunesha. Ariko ibigeragezo byo umuntu agenda ahura nabyo kwa kandagiye uko ashinguye ibigeragezo bari byinshi. Nk'umushumba divorce n'icyaha. Mbo ntabwo nzi cyo waba wise divorce wenda mu rugo ruhande kuko ahantu mbishingira iyo abantu babiri muhuye mukaganira mukemeranwa ikintu ntabwo ikintu mwemeranijwe bivuze ko wenda no mwijuru bakemeye kuko umuntu avuka hari by'Imana iba yaragennye ku buzima bwe muri kamere muntu mwitangiriro batubwira ko Imana yaremanye umuntu ubwigenge Imana kuko ni umubyeyi Imana ntabwo washaka kujya ku kinamba uteze none ahangwe kubuze kuko muri kamere y'umuntu twaremanye kwigenga bivuze ngo Imana ntabwo kenshi yenterivenamo mu mahitamo yacu kuko yaturemanye ubwigenge kuko yaravuze ngo dore ibintu byose ndabiremye mwege n'umugende mu byita amazina ntabwo Imana ari kubwira ngo kuki cyo cyisi tomati kandi cyari gikwiriye iki cyari gikwiriye kwitwa wenda avoka yaturemanye ubwigenge ituremana amahitamo yacu kuko yaravuze ngo dore inzira ebyiri nzishyize imbere yanyu amazi n'umuriro hitamwe iyo ushaka rero ntabwo uzakunda umuntu ngo Imana izigufate ku gakano cyane cyane ko hari n'abakora ibyo bishakiye batari bamenya ko uko bubaha Imana rero abo ngabo hari giye babyinjiramo bakiyobora nyine nk'abantu kuko Imana itababuza amahitamo yabo ariko ntabwo bivuze ko Imana iba yabishyigikiye rero nange mpamya yuko uburyo nashatsemo najyanwe n'amaranga mutima yanjye Imana itabishyigikiye cyane ko wenda ntari nzi n'ibintu byo gusenga cyane namenye uburyo bwo gusenga no kuvugana n'Imana no kumenya inzira Imana inyoboye aho ngereye mu rugo rugo ntangira guhumuka amaso none ubwo urashaka kushyigikira divorce ko atari icyaha mbo ku ruhande rumwe ishobora kutaba icyaha Cyprien kuko nibyo natangiye mvuga nti guhura kw'abantu babiri mukemeranwa ikintu ntivuga ko kibaye mu bushake bw'Imana ariko mushumba ni gute divorce atari icyaha bibiri ivuga ngo iki mbo bibiri iravuga ngo iki Imana yafatanyije ntihakagire ugitandukanye none subwo ni kinyi bari Imana yagifatanyije ubwo ni kinyi bari Imana yagifatanyije kwa hiye ikibazo kirise ubwo ni kinyi bari Imana yagifatanyije Imana igire kamaranga mutima yacu agakora ntitubuze ibyo duhisemo ngenda bihu rugero aho Maria kwinjira mu bintu byo gusenga sibo nuri kuzerura bizira oya ntago ndi kubizirura rwose ariko nubundi wanavuze ngo mwebwe ngo kucyumweru ngo saa 6 z'ijoro ngo namwe tugomba kubahiriza isabato niko ijambo ry'Imana rivuga ariko sespi ayo masaha ngahe yakonanda kwihanganira ra ayo gayo se ni noro ko wihanganira kutiba se kandi cyo kwibagiha oya karega biriya bintu ntabwo nukuramya Imana kuramya Imana kandi Imana isaba ko tuyiramye uko none se uramutse mwari ya joro uteye inda kandi Imana yararemeyeho umuntu ku munsi wa gatandatu none se kuki yabaye ni ukuvuga ngo ubundi wowe oya wowe urakora sibyo wese aza kuvuga iyi wowe urakora urumva ariko ni ngo gushyira ibuto ariko Imana niyo yagitiva ikemera ko iyo ndiba kuki yakwemera kwagitiva iyo nda ikabaho mbo ni ukuvuga ngo icyo ndimo ndefanda icyo ndimo ndefanda ni itegeko ry'Imana niba ushobora kwigengesera kutiba kuko ukijijwe ngiye ndashaka kugira ngo ngire ako kantu ko wagatinzeho cyane ndashaka kugatindaho niho izingiro riri ubu nari hari igihe dushobora kureba amatariki yavukiyeho tugasanga hari ku isi hari nk'iyo nijoro harimo nyine iyo sabato ya nijoro turebye kuri karinda ubwo twahita tuvuga ko papa yibeshye yakoze amakosa oya ntabwo navutse ku icyo gihe ndabizi neza amushuwe urumva ko ndi no mu mugambi w'Imana nge navutse hagati yo kuwa mbere no kuwa gatandatu ntabwo ngiye ntage ndangiye atewe ku cyumweru kuwa gatandatu nijoro oya urumva yatewe ku cyumweru ni kuwa gatandatu nijoro bari bavuye mu bukwe bari babonye ibirori bari bishimye usanga mwene w'abana oya barya baguye agacuho ntabwo bavutse icyo gihe baba ari abantu baryama baguye agacuho siye urumva icyo ngamije ntabwo ari ukuza guhangana hano nk'umushumba kuri kamera ahubwo ndimo nkangurira abantu mbabwira kubahiriza iki tegeko ry'Imana abantu bibagiwe riri mu kuva 2028 avuga babwira bakizwe neza nje kuri bibutsa kuko twese no gufatana amaboko umunsi Yesu yatoranyaga intumwa ze zare 11 imwe yohereza iburyo imumoso amajyepfo amajyaruguru nangera ubwo impagurukije mu iki gihe kugira nungura abantu ko guterana
kwera ku munsi wa karindwi ari wo ku cyumweru wenda abantu bamenyereye n'ukuri uriya munsi ijambo ry'Imana ravuga ngo yahumanuye ho umugisha bivuze ngo nujyana amaboko yawe kuri ya munsi n'ukuri nta mugisha urimo no muvuma kuko uwo munsi hagenewe umugisha w'abantu bagiye guterana wewe nuzana mwe by'amaboko by'amaboko bikorwa ku wa mbere kujya kwa gatandatu nta mugisha w'Imana kenshi ubona kuko nibyo uvanye mushaka kujya kubona ukabona n'inyatsira bihushye eh ariko urumva nje gukangurira abantu kubahiriza umunsi w'Imana ubahiriza nibakizwe neza ubahirize itegeko ry'Imana guterana kwera babikore babikore bajye gusenga babyuka bajye mu murimo w'Imana rwose basenge kandi batange n'icyacumi n'amatu rwose kuko na amategeko y'Imana ni itegeko ry'Imana abantu bibanda kuri hamwe hakagira ndi bibagirwa kandi yavuze ngo ntukibe niyo yavuze nayo yandi ubwo urumva rero abantu nibakangukire kongera kumva ese muri imisi jambo rero kugufasha rihe iyi mise jambo riri kumfasha rero ni ryo mu byakozwe n'intumwa 27 byo kuntu Paulo yakunkumuye inshira yamufasha ku kaboko ni ryo riri kumfasha mu imese ubishira wazimariye neza ubu eh unakunkumuye imwizira rya Yesu nakunkumuye nabimaze ni ryo riri kumfasha nubwo bwo kwishira bwakuriye kumvura babaye inshira zarandumye nyinshi hari inshira z'amagambo zandumye inshira z'inyatsi ziranduma inshira z'ibisuzuguriro inshira z'uruzerero inshira z'ubushomeri zose zarandumye rwose umba ndi gukunkumura ziba zirakuriye ziba zirandiye ubundi kuzikunkumura rwose ngo zimve kubiganza iza iyaguteye uburebwe kurusha igende yanteye uburibwe kurusha iyindi rero ni iyingiyi y'urushako kuko urumva narindangije kaminuza ndi umukobwa nyine ugeze igihe cyo kubaka njya mu rugo nizeye ko nanjye urugo ruzambera rwiza nkaba mama ariko ibyo natekerezaga nyine ni ko mu Faransa yavuze ngo Rome propose Dieu dispose iyo shira yarankomerekeje bikomeye kuko yatumye nitwa amazina ntitwaga indorerwamo societe yandeberagamo ntiyabari iyindeberamo iyo shira yarankomerekeje n'uyu munota kuko kumara meza taratu mu rugo urumugeni karuvamo kagaruka iwanyo atanke intellectuelle atabyishye iyo shira arankomerekeje bikomeye ni nowe wananiye umugabo cyangwa umugabo ni wakunaniye mbo sinavuga ngo cyangwa mwarananiranye cyangwa birashoboka pe ntago navuga ngo ni nge wamunaniye cyane wananiye nakubwiye ko hari amakuru navanye muri kaminuza mu wa kabiri yuko hari ishuri Imana izanyigishirizamo ndi umugore rero ntabwo yari ishuri ku buryo ubu ngubu urwego ngezeho nanamubabariye ibintu yankoreye naramubabariye pe kuko naje gusanga burya ari mwarimu Imana yari yasize imbere ngo anyigishe ubuzima twigarukire abagore bafite abagabo iyo munsi nayahe makosa bari gukora abagore bamwe bari kumbabaza abagore bamwe bari kumbabaza nkurikije nko nk'ibintu nakira nk'umushumba abagore bafite imyitwarire idahwitse mu by'ukuri ku buryo hari umuririmbyi yigeze uririmba ngo wasubiza iyi minsi inyuma hari abagore bakwiye gusubiza amaso inyuma ikintu kiri kwica abagore muri iyi minsi nabonye ni kwa kundi abantu bavuga ngo akazi karushya isaba hari umugore ubona abgeze mu rugo akibwira kubwo birangiye burundu ibintu byose mbese birarangiye kandi nyamara nibwo kwita ku rugo bigiye byakomera nibwo kwereka umugabo urukundo bigiye ahubwo byatangira rero abagore bari gusuzugura abagabo nkurikije ubuhamya mbafite abagore benshi bari gusuzugura abagabo abagore benshi ntago bacyubaha abagabo ndabibona nk'umugabo yakoze uko ashoboye abonye ibihumbi bibiri cyangwa bitatu arabiguhaye ati madamu naya mbonye umugore ugasanga nta binezererewe iryo kosa ni kosa bakora gatatu hari irindi kosa abagore bari gukora bakajya gucekinga amatelefone y'abagabo ntabwo biriya bintu ari byo ntabwo ari byo rwose ntabwo ari byo ibyo bintu rero biri gutuma kutumvira abagabo gucekinga amatelefone y'abagabo buri kanya hari n'abagore bigize ibyigenge bakumva ko kuko mu Rwanda baduhaye ijambo abagore ibyo bintu bakoze bakaba barabyitwayemo nabi hari n'abatamenya ko bakijijwe za kamere zikabaganza rero abagore rwose bari kunyumva n'abazanyumva ni ukuri nibikosore kuko Imana iguhaye umugisha w'urugo yavuze yagushyigikiye Satani arabirwanya kuko urugo ni paradizo urugo ni n'ahantu ubukristo butangirira nta juru wazabona mu rugo rwa urubaye mu muriro ntago bikunda ijuru ryiza ritangirira mu rugo rero ndagira abagore inama bari kunyumva ni ukuri bagaruke ku ngo zabo kabiri bazisengere gatatu bubaha abagabo babo ibyo bintu abagore babikoze ni ukuri haboneka impinduka mu ngo amadivorce avuka abagore bakubitwa byagabanuka n'abana bakabona uburere bwiza abantu bari kwicana bari kwicana nuko abagore batagisenga kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo umugore mwiza umugore w'umutima ni nk'izahabimana bisize mu rugo kandi twega abagore dufite amahirwe
muri bibiliya nta ntabwo imana ijya kuvuka yanyuze mu mugabo Yesu ajya kuvuka ntiyanyuze mu mugabo ayo ni amahirwe ya mbere duhesha kuba twakomunikana n'imana kabiri Yesu Musa azuka tena yiyeretse abagore bwa mbere bivuga ngo ayo mahirwe ku mana twabyaza umusaruro dufitanye connection n'imana iri hejuru kurenza abagabo bivuze ngo raba gore dufasha umwanya tukegera imana n'ukuri hari ibintu byahinduka kuko abagore dufite imbaraga ari imbere y'imana dufite imbaraga n'imbere y'abagabo dufite imbaraga yego imbaraga z'umugore hagati y'abagabo imbaraga birahari muri bibiliya biranditse ushobora kuba uhagaze mu buryo bumwe n'ubundi ariko ngiye kubujyana muri buryo wenda bwo butameze nkaho ari kibwiriza kigize cy'Imana ariko muri yabiranditse Samson yari umunyembaraga abasha kurwanya ibintu byinshi ariko Deliraje Samson amena namabanga Imana yari yaramubujije igihe papa we Manoa bari bakimufite akiri munda Imana yari yabujije se witwa Manoa kuzagira ikintu bakora ku mwana no kumwogosha kandi ababuza kuzabivuga rero mwibyo bihe amenye yamenye ibanga nta mugabo wari kuza ngo ameneshe Samson ibanga ntago byari gukunda ahubwo satani kuko aza imbaraga zacu nya yaziba ahita mutega umugore vuze ngo abagabo wikinesi yanyu nabagore niwo mutego rwose mujye murasenga mubwira imana ngo uje duha ku resista no kubasha kurwana urugamba rwose abagore banyuze ku ruhande bwire nta uhuye nawe abaje muri usoromo ya satani uko derera yahagurukije umugambi wa satani ntabwo ari uw'imana rero abagore bahagurukijwe na satani bagabo muri kunyumva imana igi babarinda abo bantu bace kubabace ku rwanda imana igi babarinda uko imbaraga ya kabiri y'umugore mbo imbaraga ya kabiri y'abagore buri gihe kuko muri kamere muntu imana abagabo yabaremanye icyubahiro igihe cyose uciye bugufi imbere y'umugabo uba wamushoboye uba wamushoboye guca bugufi gusaba imbabazi umugabo ukamucira bugufi ukamworohera buryo uba wamushoboye nta mugabo wakunana wamuciriye bugufi ukamwubaha nta wakunanira ubu hari umudamu uri hano ushobora kuvuga atariko atari atariko mushumba ibyo bintu byo kwivugira ati ko namwogeje ibirenge ko namuhanagura imyenda ko namutereye ipasi ko nagize gute ati ceceka ati biterwa n'uwari we hoya ibyo biterwa n'uwari we ntabwo uca bugufi gusa ngo birangire usengera n'umugabo wawe iyo ukunda umugabo wawe uramusengera ntabwo uvuga kuko abagabo bahura n'ibigusha byinshi hari umugabo ushobora guhaguruka mu rugo ari muzima rwose nta n'ikibazo afite ariko ikirere yiriwemo kikamuhumanya agataha ubwenge bwahindutse ndakangurira abagore ngo bajye basengera abagabo babo bakimara kugera mu ngo ni ukuri bajye babasengera babamuruzeho ariko ubwo ndabwira abagore b'abanyamasengesho abatari abanyamasengesho nabo babyitoze kuko abagabo bacu bahumanya na byinshi iyo bagenda mu nzira bahumanya na byinshi bareba byinshi rero hari igihe umugabo asohoka ari muri mudu nziza mwana atandukanye ameze neza ariko mu gutagatahana abadayimoni nk'icumi yakwiyo yiriwe rero bagore bajye basengera abagabo babo bakimara gusa abadayimoni babanyuze mu yahe marembo mbo no kuvuga mu bandi bagore hoya abasha no kunyira ku mugabo none se ari ukuntu ubanye n'umuntu wenda akaguhamagara kuri gahunda runaka wenda ukamubwira naba akakuzamurira uburakari kandi wavuye mu rugo nta burakari ufite ariko bwa burakari ute n'ukabutahana mu rugo ukamwicirana mu bana no mu mugore ukabumutura biba bisaba rero ngo umugabo yatashye abagomba gusengerwa kugira agaruke muri mudu nziza yego wa mugore nawe yarangiza akatangira kukubwira ibindi bintu buriya kirazira Cyprien kubona umugabo atashye yiriwe iyo ngo uhite umutura ibibazo ngo ibi n'ibi n'ibi ntuzi uko atashye ameze urabanza ukamwicaza ukamutuje ukabanza ukumva muda atashye meye ariyo kuko ubukimufite ubugifite umwanya wo kumubwira gusa ariko ikibazo kirimo kigaragara kiragaragara ko ngo abadamu birirwa mu rugo babandi batagira icyo bakora ariho bananiranwa n'abagabo cyane mbo ntabwo ari bose ntabwo ari bose kuko haracyari ibihumbi 2000 bitarapfukamira bayare haracyarimo n'abagore birirwa mu rugo batari mu gupfa ubusa bafite bari kwankadara ibintu byo mu rugo ariko n'abandi birirwa bicaye mu mateleviziyo gusa umugabo yataha yavunitse ntanamenye kuvuga ngo umugabo wanjye yananiwe ariko nanjye njya mbona muri karitsiye z'aho dutuye ubona umugore yajyanye agafurashe ngo agiye gushaka amafilime abafilime nk'uwo muntu urumva atari we nyirabayazana uwo mwanya wo kwicara mu mafilimi bajye bafata inzira bajye gusenga niyo nama mbagiriye kuko muri filimi nta kintu ari buvanemo ariko nafata umwanya akajya imbere y'imana ni ukuri kuko iyo ugeze imbere y'imana ngo umutima ngo ujye imbere y'imana ngo ugakomanga ngo urugi ngo ushaka kureba imana haleluya hari icyo imana igukoraho rwose umutima uri muri filimi uzahurira hehe n'imana urumva abagore bafite ibintu byinshi byo gusengera abagore bafite gusengera abana bafite gusengera abagabo bafite gusengera igihugu bafite gusengera iterambere rya abo imiryango bashatsemo bafite ibintu byinshi byo gusengera ariko urafata umwanya bakawutakaza muri filime urumva rwose iyo nama
rwose niyo nta ubutumwa bagenera wenda tuzagenda dukomeza tuganira nta ugera ku irembo ryera rimwe n'abakunzi bacu babibone uyu mushumba afite impuguro nyinshi azajya agenda tugezaho ariko kandi gira ubutumwa bagenera abari badukurikiye yawe baguhamagara mufatanye bagufatama bakubundi mukore umurimo yego ikintu nasoza ntababwiye bagore nabagiriye inama ariko nabagabo rwose ntabwo ragenda ntabikomotojeho kuko mu bashumbye ntabwo shumbye abagabo gusa shumbye n'abagabo barimo abagabo nabo begera imana begera imana buriya ntabwo kuba uri umugabo bikubuza kwegera imana kuba waba ufite amafaranga ntabwo bikuraho kwegera imana imana niyo ifite byose mu biganza hari ikintu abantu bajya birengagiza bakirengagiza ko umwuka bahumeka buriya nta muntu urasinzira yumva ese buriya usinziriye waguhaye umwuka gitaza kubutwara ninjoro rero ndakangura n'abagabo banyumva kwegera imana rwose akazukura ntikakubuza kwegera imana akazukura ntikakubuza gusenga akazukura ntabwo kakubuza kubaha imana ikindi abagabo bubatse abagabo bubatse bagerageze abagabo nabo bajya bakora ibintu bitari byiza ugasanga bameze nk'abari guhima abagore babo kindi kintu hari irindi kosa abagabo bakora ugasanga umugabo afite amafaranga ariko ntashobora kumenya icyo umugore we akeneye ntashobora kwita ku mugore we yabona umugore w'abandi mu nzira ari gusa neza yambaye akenda keza yisize amavuta meza agashaka guhindukira akamuvugisha kandi nawe umugore we abimukoreye yaba mwiza rero bige abagabo bige kumenya ibishimisha abagore babo kuko icyo kintu nacyo njya mbona cyangiza imibanire y'abantu bige gutega amatwi iki abagore babo nicyo nasozerezaho ikindi kintu nasozerezaho ku bantu banyumva hari iyindi impano Imana yampaye kandi nkoresha ku bintu bijyanye na deliverance ari impano Imana yampaye ijyanye na deliverance kuba nasengera umuntu nkamubohoraho imyuka mibi nkamubohoraho imigozi runaka imuboshye iyo mpano mu mpano mfite Imana yampaye nkoresha nayo ndayikoresha kandi bigomba kubyazwa umusaruro abantu b'Imana bakamererwa neza bakabohoka imigozi itandukanye kuko umuririmbyi yabiririmbye neza ngo uzaze uciye iyo migozi ngo nezwe no kugukorera mbohotse hari imigozi myinshi iboshya abantu bituma badakorera Imana babohotse imigozi y'ingeso mbi zabananiye kubuzivaho imigozi ya karandi igenda ku bantu rero iyo mpano ntabwo nabura kuva hano mbitangaje ko iyo mpano nyifite hanyuma wakifuza kumvugisha kubujyanama kuza gusengera aho nshumbye akambera umushyitsi wakifuza kumpa inkunga kuko mfite impano yo gufasha abantu bababaye impfubyi abakene yazamvugisha kuri iyi nimero 07788942414. Ikindi nuwashaka kungira umugore ndi umushumba ndi umubyeyi mwiza nawe rwose yakomanga agasaba nkumva ko yujuje ibisabwa nabyo nibyo kuko hano dukurikirwa n'abantu benshi hari ushobora kuvuga ati rwose ati uyu mupasiteri ari mw'Imana mugize umugore se cyangwa aramufite afite fiance oya rwose turi muri uyu mwanya nta fiance mfite rero watambutse ubusabe kumushumba ko yamubera umufasha nabwakira hanyuma nkabusuzuma nkareba niba Imana yanjye mwishimira hanyuma nkamusubiza kuko abantu bose baza kunsaba ubushuti nagakwiye kuba narashatse ariko iyo nshyize mu gipimo cy'umwuka hari fagiteri zimurejeta Imana ikambwira ati hoya uyu nguyu ntabwo byazatuma nkorera neza uyu nguyu yazagusubiza mu kababaro uyu nguyu ni igishuko cya Satani n'umwajenti wa Satani ukuje aje kugupima kuko ufite umwuka w'Imana unuyemo rero rwose abari hafi n'abari kure amarembo arafunguye muze ndahari giseribateri ndi ku isoko bo uzise ubu nyuma yuko mvuze gutya ndagenda mbisengere mvugane nimero zitavuye ku Mana ndazikumiriye ufite n'impano yo gutegeka burerezo zicagagurike iyo umumara bari izatambuka yego yego umwana w'Imana yego mushumba cyo ntago navaha nakivuze ngo gutajwigira yaheze mwigi niko bivuga yesa aguha umugisha cyane murakoze cyane noneho wasengera rero abadukurikiye bose haleluya mana nziza mana iri hejuru ya byose urindiho urarufa haleluya mu ijambo ryawe ryatubwiye ko Pahuro inshira yamurumye arangije ngo umwuka w'Imana uramusanga arangije arakunkumura ngo abantu bari bamuteza amaso baravuga ngo uyu muntu yatorotse inyanja ngo ntiyapfira
kwinjiramo ngo ariko ngo naka kanye uyu muriro yinshira ntabwo ari buyikire ariko ngo baritegereza umwanya muremure ngo bategereza ko pahura ari bupfa kindutse ngo barabibura ngo barahindukira ngo baravuga ngo iyi koko yari imana data wa twese abantu bankurikiye Yesu Kristo w'i Nazareti hari abantu barumwe n'inshira zitandukanye ariko ndasenze muri aka kanya mana ngo izishira uzibamurure ku bikonjo byabo inshira zarumye ibiganza byakira umugisha inshira zirumye ibiganza bitanga umugisha ndasenze kugira ngo muri aka kanya umuntu wese unyumva mana wari wararumwe n'inshira akabyizera kubwira ijambo natuye iyi shira imuveho guhera none aha mu izina rya Yesu bantu b'Imana bamererwe neza ingo zimererwe neza abana bari kubyirukira mu ngeso mbi baveyo mu izina rya Yesu ingo zongere zubakike igihugu cyacu cyubakike lefosi dekire de sika de sansoma imibiri y'abantu yubakike Yesu Kristo w'i Nazareti igihugu cyacu cyongere haleluya igihugu cyacu cyongere kigira ubuzima igihugu cyacu cyongere abantu barye uwite kuwera wa Isiraheli amina zaturumye hari ishira zarumye abanyarwanda mu izina rya Yesu Yesu Kristo w'i Nazareti ariko icyo dusengeye mana uri muntu halefosi dekire de sika de sansoma buri muntu wese mwami ukwizera mu butware nahawe n'ijambo ryawe buri wese ishira yamurumye mu butware mpabwa n'ijambo ryawe buri muntu wese unkurikiye mwami Imana natuye kwiyishira muvaho mu izina rya Yesu bwoko bw'Imana bukagubwa neza bantu b'Imana bagakira bantu b'Imana bagakizwa mu izina rya Yesu amen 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 yesa guhumugisha